Subscribe. Jay here. Nongeye kubasuhuza tubica Jayma guys, nkuko ni nabibasezeranyije, ngarutse kubereka indi trick cyangwa se indi internet y'ubuntu ku bantu SMK Tunnel yaba yarananiye, ku bantu SMK Tunnel yaba yarananiye. Guys, iyo trick ni iye. Ushobora kuba warananiwe SMK Tunnel kuri MTN. Mve neza, ushobora kuba warananiwe SMK Tunnel kuri MTN, iza igwa mu ntuza mu byimbo cyangwa se izi yisimbura. Muri makeya, ku bantu SMK yananiye, wakoresha Dimon, Dimon cyangwa se Demon, Dimon cyangwa se Demone. Iyi ngiyi igira ikintu bise Tigo, MTN, Airtel n'ibindi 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 tuzaza tureba ubutaha nawe wakwisangiramo. Guys, ryoherwa na interineti y'ubuntu. Nababwiye ngo guys, nusanga byanze, ufite uburenganzira bwo kuza kutwandikira inbox cyangwa se ugatanga comment kuri video, ukavuga ko byakunze, byanze, tukamenya n'uburyo tugufashamo, ukaryoherwa na interineti y'ubuntu. N'ubu ngubu biracyambabaza cyangwa biracyanze ronda kumva ko hari umuntu wicaye agura bundle, kandi nyine ariho avuga ati "Bundle zirashize, bundle ziragize", mbese ariho acungana nazo. Guys, ntabwo ibyo ngibyo ari byo dukeneye. No twebwe turashaka kugira ngo muryoherwe na bundle z'ubuntu. Upfa kuba ufite smartphone ikora neza, smartphone ifite RAM imeze neza. Namwe mudafite RAM ziri hejuru cyangwa se mudafite telefone zimeze neza nk'uko bikwiye, ko hari ukoresha telefone ishuha, igenda gake, ibintu nk'ibyo, akumva ko ngo VPN ariyo yabizanye. No hari n'abo mwesitaramo VPN zikanga. Namwe turaje tubereke indi trick muri video cyangwa se video ikurikira. Icyo ngusabye ni ugukanda subscribe, like, share, comment aho bikunze, aho byanze comment, share, like, comment niba byanze, comment niba bikunze. Turagushimiye, ciao. Tukaba tuzasubire muri video y'ubutaha. Ya guys, nkuko nabisobanuriye rero, ubutaha sinagenda ntavuze kano kantu, aka kantu ku bantu mukoresha 3G, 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 3G. Munyumve neza, ku bantu mukoresha 3G, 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 ino Stark VPN iri gukora kuri MTN. Uburyo bwa kabiri bwakanga ugakoresha 3G, 3G, 3G. Ubwo buryo bwa 3G harimo Airtel, hakabamo Tigo, hakabamo MTN. Ubwo buntu rero ni ukuvuga ngo ukeneye kumenya uburyo ikoramo neza, video nara uploadinze irahari, azagende azayibonamo neza ko nashizemo ikintu bise agahost. Agahost ubundi mumenyere muzi ko tubahereza file, ariko nashizemo agahost. Nyaboneka hari uko tutabagira, twashizemo agahost nyine. Agahost karimo, muzahitamo gasangamo. Agahost nyine ni code, ntabwo ari file. Nawe wagenda ukikorera file. Nuba utazi no gukora file, uzatwandikire utubwire ni gute bakora file, tugufashe. Guys, sinje gutinda rero, turi kumwe, caho no mu yindi video y'ubutaha. Bye bye. Subscribe. Jay here.